byashiriwe Yohana ibice bitandatu tugarutsaho twasomye nge mu bucamanza rero amaze kumva muvugishwe ibinyoma twamaze kumva imikorere ya cyagikoko twasomye ibice bitandatu murongo wa 12 kugeza 17 uko Yohana nyuma yo kubona bakora imyigaragambyo imbere y'Imana babwira ngo barindira gahe gato abapfa baziza bazira Kristo bazira guhamya Yesu bazira ubugororosi bwabo buzura umubare wuzure numara kuzura nibwo muzabona gahinda niyo mpamvu navuze ndaha ku murongo w'icyenda kugeza wa 11 byashyiriwe hano ibice bitandatu hagumbe kuba ariho hari kuduga kwitorero kuko uyu munsi twasomye ni umunsi Imana izuruka n'uburake bwayo n'umwagazi w'intama baje guhana isi baje guhorera ba bandi bahora bakora imyigaragambyo bashaka guhorerwa bishwe bazira guhamya Kristo Yesu ashimwe Yohana rero ajya kubona abona izuba rirazimye iri zuba tubona hejuru rityaye abona rirazimye ribaye umwijima abona ukwezi guhindutse nk'amaraso abona inyenyeri zose zigwa hasi abona isiranyeganyega n'ijuru ranyeganyega agiye kubona abona uhoraho apfa ku ntebe y'ubwami n'umwagazi w'intama bururuka baganisi niwo iki kirere yabonye kihunga ngo gikundwa nk'uko wakunza urukarata cyangwa kwakunda umuntu azingikirago ariko akizingishije telecommande nibyo bigira vuba abona ikirere cyose kirahunga amaso y'uhoraho giye kubona abona Imana Data n'umwagazi w'intama bururuka iyisi begera abantu agiye kubona Yohana abona isira nyeganyeze haze guturira uteye ubwoba bwinshi uburake bw'uhoraho ari uwo munsi w'agacuma k'umujinya kuwiteka kandi benshi ntibaza ku gacuma iyo gacuma gaturuka ku byaha byakozwe na Adamu ko gacuma gaturuka k'umujinya kagenda gahembera kashira hamwe umujinya w'uhoraho kava ku cyaha cyakozwe na Adamu na Eva kava ku cyaha byakozwe imisezerano rya kera mu gihe cya Noa ibyaha byakozwe mu gihe cya Sodomo na Gomora gihe cy'abyaha byakorewe abavugishwa abahanuzi babica babakera babaca urupfu rubi no kutabumva nabyo babyerekeranya umujinya w'Imana biraza ku ntumwa kuri Yesu ya mateso yose Yesu yagize byose byari byo kwegeranya umujinya w'uhoraho aho mwigira uzasandara umunsi umwe niyo mpamvu uyu munsi Imana itagihaniraho niyo mpamvu uyu munsi Imana ivuga ngo urabikora nka kwihorera ukagira ngo mwanya nawe ariko nzabishyira hagaragara umunsi umwe ku buryo utazabufite uko wikiza nta kizagukiza amaboko yanjye umva ubwo rero ako gacumba k'Uwiteka kaza muri za mpfu zaba z'intumwa ya mateso intumwa zateshejwe kwa guta Yohana ku kirwa cy'Ipatimu byabikirwa rupfu rwa Stefano rupfu rwa ba Petero babambye bya bindi byose bikaza no kuba misiyoneri b'Imana bagiye bicwa hakari n'abandi bari kwicwa mu bihugu by'Abarabu bari kwicwa n'ubu hari abari bari kwicwa bazira bene wabo cyangwa zira kugororoka bene wabo bakamurogesha bene bakamwicisha hari abapaseri benshi nagiye menya si benshi ni bake ariko narabamenye ariko bituma menya ngo saha gusa guhana handi biri umupaseri akaba arakijwe neza umwungere abandi bamuri inyuma bashaka ngo bakora amanyanga akababuza bashaka ngo bakora amanyanga akababuza bakazamukorera pula bakajya hamwe ari nk'abapaseri batatu bamuri inyuma eti uyu mwungere rero tukomba kumutaramura kubera iki tumushakire mitingi tumushakire akababwira nk'abagore tubita bishaka nzu mu Kinyarwanda abagore badafite abagabo babuze abagabo bavuye mu ngo bagasubira iwabo bakabiwabo ariko bakijijwe bakajya mu nsengero bo bakareba tuyadandaza ku gataro azengurutsa imihuya azengurutse ibi utudagara bo bakahamagara umukwe ubwire tubu rero harakazi umushatu shako udukorera ururiya mupase biya numupagane haza amafaranga yo kubafasha mwebwe mudafise kivurira bakayarya ntibabafasha haza amafaranga yo gufasha imfuji bakayarya bakigurira imituka bakubaka amazu bakamucafua ku buryo wa mumama yumve ti wa mupase burya nazaga mwoba burya ni gipfu tubu rero
Imana yatugishije Imana dushizemo umwuka wo kumukuraho tukimika ubupasiri buzabafasha none icyo dukoze cyufasha niki wewe umunsi w'ifunguro ryera cyagiye birukanya abapagani hasigaye mw'abakristo gusa uzahaguruke vuge kushaka kwihana ko mwasambanye n'umwungere amafaranga ngaya umuntu wadandazaga 200,000 bamuha 200,000 bakambwira ati iyo numara kubikina andi 300 tuzoyago yabura kubifata bakamufata bakafata undi hiryo bagira nka batatu nubwo baba babiri umunsi abantu bazaba ari kwifungura ugo umwungere ari kumeza ari kuvuga ati mwinire mwisuzume mutagirwa urubanza dore ko nijwi riba ryahindutse hakabona urugore atari ko tikaturebe ko niba hari umuntu ushaka kwitunganya aje kumeza y'umwami yitunganye akabona urugore ruvuye hari arwipfuka afite ibitembe ubitenge buzarurira atura imani kubabarire imani babarire twasambanye n'umwungere umwungere aza twihanane we twasambanye we sinarimwe we ariko mwa ibyo byagiye bibaho byabitarabi burundi ariko byarabaye umva abantu bakikanga ati ngo iki ngo ngo ayo mwongere mukuru naze revere abantu naze kwihane niwe twasambanye we ugize ngo revere yamenya guhakana se ntabwo yamenya guhakana icyo gihe agenda ikinyuma hanyuma akajya kwicara iby'ameza akababiretse mukanya hari hakavundi akaze dinanje yamfashe mu biro byiwe ndi kumukuburira cyangwa se muzanenge baza ariko nubwo ari we bamfashe bazi twarazambanye imana itubabarira ze twihana ba bahungu bagahaguruka ba bandi bakoze bakoze iyo pla bagahaguruka bakavuga ati jambo ry'Imana ritubwira ngo ubuhamya bwa babiri batatu bwemerwe ubwo ndakindi ameza mu yahagarike tuzayarya mu kwezi gutaha ako kanya telefone yageze ku burongozi bukuru ba niba ari mu region no bose bababigejeje no mu gihugu muri representation kumwungere yafashwe yarasambanye cyo gihe baza biruka mfavuti muhite mu musohora bahita bamwandikira takata ntaburana ese yamenya naburana nguki avuga se ngo nukumbeshyera reka uwo nguwo rero hari ubwo agenda akacupira akarwara n'umugore ntazongera kumwemera sanga izo ndaya za munda akagorwa hazashira imyaka bya bigore mwemu yarakabona kubisanga ati mwabeshye umukozi wanjye bikabona kwihana kwaba n'aba ari bo ndetse nabo batakiri ku burongozi babandi bakoze iyo pla umwungere baramugushe nta kundi nubwo imbabazi zaje ariko yaraharabitswe byaranavuzwe iriya no mu idini hose n'abandi bamanyamadini bose n'abapagani bose baramwokamye ibyo byose ni ukuhembera uburakari bw'uhoraho kandi muzabibona ariko twebwe turi kumva ibi tukabiha agaciro ibyo bizaba ku bapagani twe tuzaba twarageze mu ijuru ntabwo inzambi zadusiga n'urupfu ntiruzadusiga urupfu nirudusiga inzamba ntizadusigwa kuko duhora twiteguye rwaba urupfu yaba inzamba are tayari kwenda kwetumba inguni ibyo rero ubwo burakari bwose buri kwirundanya aha niho Yohana yabona none busadukiye imana ije hejuru y'abantu bwa burakari aribwo buri imbere y'imana bwa burake wa mujinya na kagahinda Yesu yatewe Yohana agiye kubona we Yohana abona ibikomangoma by'iyi si byicaye ku ntebe y'ubwami n'ababazengurutse banyakubahwa abandi ibisonga byabo n'abari kubabyinira bose bakubitwa n'uburake n'agahinda baturirwa nk'uko iri zuba ryakuruka rikagera ahitara riri bose buri muntu hitura hasi agenda buyoka yandara bababara cyane baboroga bashaka urupfu ubwo ntawe uzahungaho ashaka gukira gukira bizaba kubaho bizaba byanze byahagaze ahubwo buri muntu yumva ashaka urupfu abegereye zatanganyika hakurya no hakuno bazaba bagenda bakambakamba bayobora urupfu biroha mu matanganyika basanga iri kuvuga
cyo gihe imana izaba yaje yivange n'abantu ibyo mu mwemu n'ibyo umubiri byavanganye kuburyo ibyo utabona guzabibona ibyo utumva guzabyumva ibyo utaruzi ko bivuga uzabona bivuga kuko ibyo mu mwemu n'ibyo ubumana bizaba byavanganye imana yamaze kwegera abantu hano ari hagati yabo ariko mu burake bwayo kugira ngo ihorere amaraso y'abakozi b'imana abantu bateshejwe bandujwe bakengere bakoje bisoni nkubwiye bagiye badukoze isoni nje n'umugore wanjye sha mashengero meza akomeye reka cyagikoko cyarageze kubona nza nikitari mu mugongo n'ibusakoshi n'umugore twarusha twatagabara ati taka ni wacu mu madini menshi sinyavuka ariko apfa kuba ari amadini akomeye amaze kuba akomeye ara twebwe ntitwakira abavuga butumwa dufise programa nyinshi muduhe saho turara ngo yanda turaze abashyitsi kandi bafise ibipangu byinshi cyane bagiye batwirukana ariko bose ndabasengera iyo nsenze iteka mvuga ndi mana wangize intumwa kumwe watugize mitume nge n'umugore wanje abatwakiriye neza bakatugaburira bakakurikira ubutumwa bakabwishimira bakazaduherekeza neza ndabasabira twese twinire mu maraso ya Yesu hamwe nabo n'abandi batwakira ariko ari nko kutwikura kubera twazanye impapuro zo hejuru bakatwikura bakatwakira ati ngaho mukora umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri basi y'imigoroba nta kundi ari kubona batadushaka abo ngasengera n'abatwirukanye bo batanemera ko tunarara mu mazo yabo ngo turye ku bugari bwabo cyangwa umuceri wabo batashaka ko twavugira mu nsengero zabo bose ndabasengera ngo tuzahure imbere y'Imana ko tuzabibona byose tuzaba twamba ubumana ntacyubaza ntari cyuvuga ngo ubanza kiriya ntacyumva oya byose abatubizi uwo munsi rero Imana izuruhuka Yohana abona abantu abajya mu kiyaga basanga ikiyaga nacyo kiri kurira kuko ibintu byose bizaba byakozwe yo turapfuye ewe abo twishe bose bari guhamagarwa ngo bazuke baje imbere y'ubucamanza ubwo ngo yamwakiyaga mwe ubwo uri kuvuga ngaho twice tumire abizirika ntare z'amabuye ngo ubwo bazi koga ngo niho bazika kiyagaza ngo uri kirazira ntawe twakwica abo twishe bose uyu munsi barazuka bajye imbere y'ubucamanza ko bapfuye ari abanyabyaha abandi begereye aho intambwe zororerwa bazandara bajya muri parike bagezeho bashyanga intambwe zashonje intare ngo zibashwanyagura abegereye aho zororerwa bazasanga nazo ziri kuvuga ziri kurira takacu kaje abo twishe bose ngo bazuke bajye gucirwa imanza natwe Imana iratuzimanganya uyu munsi iraduturira ntituzongera kwibukwa abazasanga aho bororera ibisato imigasha n'ibisato cyangwa babyisukemo hari inzu ziborora mu ibisato bazasanga biri kurira takacu karashobotse tini mutumire mutugotomere tinatwe twabuze abatugotomera abo twagotomeye bose Imana yatanze itegeko uwo Yesu muri guhunga niyicaye ku ntebe yatanze itegeko ngo bose bazuke bajye gucirwa witeka natwe ibigashanye turaturirwa uyu munsi ntituzongera kubaho abandi bazafata ibirunda byabo tindirasa yavuga ikirundi yavuga iringara yavuga iki cyongereza ibyo azavuga ngo ari kwirasa ngo ari kwirasa bibunda n'amasasu bizavuga ngo abo twishe ku isi barahagije uyu Imana yashyize urupfu ku iherezo ahubwo bose bagomba kuzuka bapfire mu cyaha bakajya gucirwa urubanza natwe ibibunda n'amasasu Imana iraduturira abandi bazafata inkota ngo bazidudubize zizababwira ati hoya ntibigishoboka munsi wo kwica waheze Imana nyir'urupfu yaruhagaritse hasigaye ubwo nta kundi mwirwarize natwe twabuze ubu mukanya Imana iraduturira twebwe inkota twebwe imihoro twebwe amacumu twebwe amagerenade ntabwo tuzongera gukora ukundi tugiye bazashaka urupfu barubure ngira haka ngo baze mwene data niba ukiri gukorera umubiri wumva ko warize wumva kuri igihangange wumva gufise ubwenge wumva gufise amahera yawe menshi wumva ko wubatse amazu menshi wumva ko ufise imiduga yawe myiza uhinduranya wumva ko uzenguruka mu mahanga yose indege z'amoko yose zigendamo wumva kuri nyakubahwa urumva uyu munsi uzawuhagarara imbere twasanze ngo ninde uzohagarara imbere y'Imana n'umwagazi w'intama mu burake nta n'umwe bose bwo ndashaka kukubwira mwene data unkurikira ku mucyo wa TV ni wumva haje ikidayimoni kikubwira ngo uri umugabo zabetereka da burake bw'uhoraho buje nashaka urupfu nkaruburu icyo gihe bazashaka urupfu barubure bizagenda gute ese kibazo ngo urupfu bazarubona
Hoya, reka tubanze turebe uyu munsi Yesu yarawuhanuye inyishu ni yego. Yesu yarawuhanuye muri Matayo bya bice 24. Turebe ingene Yesu yahanuye uyu munsi tutangira tuvuga abantu bibwira ko turi kuvuga ibyo byo mu kanwa kacu. Matayo 24, murongo wa 29 n'uwa 30. Some mu izina rya Yesu. Matayo bice 24, murongo wa 29 n'uwa 30. Yesu ahanura uyu munsi abantu bazashaka urupfu bakarubura bamubona. Yabivugaga ari mu mubiri ariko ntibabyumvaga. Bamvuga ko ari kwigereranya, ahubwo ari kwigira igitangaza, ari kwiyita Imana. Ariko arababwira ku murongo wa 29 kugeza 30, aravuga ngo ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, ni ya mibabaro duherutse kwiga bitwereka kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Ariko hanyuma y'uwo mubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. 30. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu, ni Yesu wivugaga, cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Amina. Aha Yesu yavugishwa, aha twasomye byashyiro Yohana bice 6 murongo wa 12 kugeza 17 uko bizaba bimeze. Yesu yari ari kubabwira ariko ntibabyumvaga, n'ubu ntibabyumva. Benshi bazabimenya ari uko babona umwana w'intama amanutse koko mu bicu, ari kumwe n'imbaraga, ari kumwe na se, amoko yose aboroga bashaka urupfu bakarubura. Twihute rero kugira ngo tujye ku bucamanza pire, nibwo bwitirirwa iki gitabo. Tugende ku bucamanza rero. Tutaragera ku bucamanza, tujye mu bice 9 by'ibyashyiro Yohana, turebe niba bazabona urupfu babandi bazarushakishiriza kutarubura. Bijugunye mu ntare byanze, mu biyaga byanze, kwirasa byanze, kwitera inkota byanze, byose byanze. Ese bazagera aho barubone? Inyishu ni hapana. Ibice 9 by'ibyashyiro Yohana murongo wa 6. Haravuga ngo bice 9 by'ibyashyiro Yohana murongo wa 6 haravuga ngo muri iyo minsi abantu bazashaka urupfu ariko ntibazarubona na hato, bazifuza gupfa ariko urupfu ruzabahunga. Yesu adutabare kandi adukomeze. Uyu munsi n'urupfu ruzaboneka kandi ruzaba ruvuga rubona, abantu barubonye ati rupfu wagiye he, twice dutabare twakurondiye mu biyaga twako. Urupfu ruzababwira ngo igihe cyanjye cyo kwica cyarangiye, mwahoraga munyirukana mu izina rya Yesu muranshaka se, ntabwo ari njye wikoreshaga, n'Imana yantegekaga ngo ntware bariya nice bariya ndetse, nkuko twabyize mu bimenyetso bine umwagazi w'intama ari kumena. Rupfu na kuzimu bahabwa kwica kimwe cya kane cy'abatuye isi. Rupfu azababwira ngo ibyo nakoze byose Imana yashyizeho umupaka, sizongera gukora. Uyu mukanya njyewe rupfu na kuzimu turatabwa mu kiyaga cya kumuriro, ntituzongera kubaho ukundi. Icyo gihe rero bazaba bahangayitse baboroge rupfu wagiye, bagira ngo rubarufate, bazaruhana ruswa, rugire mupane ruswa yanyu, mwanze gukizwa ngo amafaranga ayo mazu muri kumba, izo nka muri kumba n'imiduga mubikoresherezemo imirimo y'Imana izabaherekeza mu ijuru ngo muzaharupfu ruswa. Icyo gihe bazashaka kurufata ruzahunga, niko hano bavuze ngo ruzaguruka rubasige, niko twasomye ruzabahunga, ruguruke rugende barusige, basigare bamwaramaye. Muri uko kumwaramara niko niho uburake bw'Uhoraho buzabatonora, niko guhindurwa kw'abanyabyaha. Twize mu kigisho cya kabiri ingene abakiranutsi bazahindurwa guhumbya no guhumura. Uzamenya ko inzamba yavuze uri mu kirere. Haleluya. Nta uzabwira umugore we inzamba iravuze, cyangwa umwana we, cyangwa umugabo, cyangwa oya, uzamenya ko inzamba yavuze uri mu kirere. Ariko benshi bazasigara, ndavuga bazayumva, bazamenya ko yavuze bari mu kirere, twogoga dutaha iwacu mu ijuru ry'amahoro kujya gupimisha ibikorwa twambara ibikibo n'amanyenyeri. Hano rero guhindurwa kw'abanyabyaha, bazabanza bababazwe
bazabakiri kwise nubwo abapfire mu byaha bari kuzimu naba bari kubabara ariko nyene uyu munsi uzaba ari special yo kubaza abanyabyaha guhorera ya maraso bamenye kubagorosa ibimana bwa ureke nibwo buzabatonora basange bavuye mu mubiri bari imbere y'ubucamanza mane dutabare tuzabe muri abo bene data niba mvuga ubutumwa budakunzwe n'abantu benshi nukugira ngo tuzabe muri aba bazatonorwa n'uburake buhoraho n'umujinya w'umwana w'intama tugerero mu bucamanza aho twari twasomye mu bice 20 twihuta kugira ngo turebe ko twaha abantu b'Imana ijambo rizdufasha rikanabafasha kuko ibi biradufasha namwe bikabafasha mu izina rya Yesu kwa murongo bya bice 20 by'ibyashyiro Yohana murongo wa 10 kandi Satani wayobyaga azajugunywe muri ya nyanja yaka umuriro twabisomye arimo ya nyamaso naho umuhanuzi ibinyoma hatwa hasomye ingene Yohana abonye intebe y'ubwami seruka y'ubucamanza n'abanyabyaha bose bazi imbere ya bitabira zingurwa bose batabwa mu kiyaga cya kumuriro hano rero muri ubu manza rero hari bitavugwa ariko muhe mu yera arabihishuye uyu munsi Satani azatabwa hejuru y'abakomanda biwe babiri sibo gusa bazaba bari mu kiyaga cya kumuriro no kuvuga ngo hari ubwami bwa Satani buraha mu kirere tuzabwiga nitwagaruka bukora ibintu bibiri barwanya bafata amasengesho y'abasenga badakijijwe tuzabisobanura neza twagarutse ubwami bwa Satani bwitwa ubwami bw'umupresi bufata amasengesho y'abasenga badakijijwe neza iki akabiri bakora iyo hagize usenga akijijwe neza isengesho rikaduga ari umuriro rikabaturira tuzabyiga neza twagarutse icyo gihe isengesho rikagera ku mana basigara barindira marayika uzana ibisubizo marayika uzazana inyishu barebe ko afite ipeterito bamurwanye bamubuze kugira ngo atebe kwa guteba babazi ngo byanga byakunda azatabaza ijuru rimutabare bigiye inyishu zigere kuri nyenezo ariko tubanze tumurwanye icyo gihe rero iyo bamurwanyije nawe uri kusenga hari bidayimoni bizakukubwira ngo andikinogore uyo masengesho yawe ntabwo yumvishwe kandi Imana yawe ntibaho cyangwa nibi yabaho ntigukunda bakakwibutsa n'ibyaha wakoze ngo wowe Imana ntiyakwemera kandi wari wasenze ufise uri mu mpemu ufise amavuta abenshi rero inyishu zabo zitaziteba zaza zikazaza basanga baravuye kwizamu atakikijijwe atakejejwe atakiri umuriro nkuko yasengaga yarigende muri utu inyishu zigasubirayo ariko tuzabyiga neza ninagaruka turebe n'ibyanditswe tuvuge n'uburyo butatu Imana uburyo bune Imana yishura amasengesho y'umuriro yageze ku mana amasengesho ageze ku mana atafashwe n'abadayimoni tuziga uburyo bune yishurwa Imana yishura amasengesho Yesu ashimwe cyane tuzabyiga mu cyigisho tuzakurikizaho cy'ikindi gitabo ndarandika cyitwa Anguko la Lucifer uko Satani yaciwe mu ijuru ko Yesu tayo ubwami ha hejuru buturwanya Yesu tayo ubwami ku isi buturwanya Yesu tayo ubwami kuzima hatuye buturwanya ubwo bwami ko ari butatu bwose burwanya gatwe kanje nawe niba bazatumanukane mu kiyaga cya kumuriro niba wagendaga rushinyitse gwisira ryoshye rya kubyisi ari kuri maso kerebutse nk'akana k'inkware zareba akana k'inkware ndavuga ruguri wacu twe twakuriye mu ntoki no mu myumbati akana k'inkware kari kurya umumbati w'abandi cyangwa ikijumbu cy'abandi ntabwo kunanga ngo gakomeze kajonda karya reka kajonda rimwe kareba ko kazi ngo uyu murima si wa data uyu murima si wa mama shobora kunanga ngasanga gakano bagakuyeho uko ni kumukizwa agomba guhagarara muri gisi aziti muri aka kanya nzamba yavuga kandi mushobora guhumbya gatoya Satani akabarantwaye ukabukwisa ari kuri menge uri menge uhamagara amaraso ya Yesu namwe makurongora Yesu ashimwe cyane rero tuzagaruka kuri cyigisho cy'ubwami butatu bwa Satani mu cyigisho kizakurikira turashaka hano mu bucamanza rero twagiye twasanze reka tubisome simbisubiramo namwe muraba muri kubyumva ka tubisome murongo wa 10 kugeza 15 bice 20 by'ibyashyiro Yohana reka tubisome simbisubiramo kandi ni umunsi w'ubucamanza kandi Satani wabayobyaga ajugunywe muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose muhanuzi na wa nyamaswa twabyize murongo wa 11 mbona
intebe y'ubwami nini yera mbona niyicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo ubona Uwiteka ahabyo ndi haba hakiboneka 12 mbona abapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe nuko bitabo birabumburwa kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa aricyo gitabo cy'ubugingo abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze 13 inyanja igarura abapfuye bo muri yo urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo bacirwa imanza zikwiriye iby'umuntu wese yakoze 14 rupfu na kuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro iyo nyanja yaka umuriro niyo rupfu rwa kabiri 15 kandi umuntu wese utagaragaye ko yanditse muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro Imana idutabare icyo nari kugaruka kuvuga ha muri ibi bitabo twari twakize mu cyigisho kigera kabiri mvuga ingene abamarayika bijuru badufotora badufirima turi ku isi bajyana mu ijuru bereka Imana na Kristo bakabijashira bacha abafise amayezine bakadukorera ibitsiwa n'amanyenyeri so kwambara tuvuga ingene bafotora abanyabyaha ntibabereka Imana na Kristo babashira bacamanja bajije bakabacapa mu bitabo by'ubucamanza amafoto yabo n'ibyaha byabo iyo wihaniye rero ijuru riba rikubona bahita bafata igihanaguzo bagahanagura ya amafoto yawe n'ibyaha byawe mu bitabo by'ubucamanza bagahita bakwimurira mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama aba rero batihanye niyo baza bitabizabumburwa umunsi w'ubucamanza babandi bahinduwe ku isi n'uburake n'umujinya w'umwana w'indama n'abandi bakiye mu rupfu b'abapagani imigwi itatu twize bari kuzimu n'abazapfira mu byaha bakajyayo noneho hano rero ahangaha nibwo ibitabizazingurugwa bisange mu banze kwihana kugera gupfa banze kwihana kugeza inzambi basize aba rero bose mukiyaga cyakumuriro amazina yabo tega matwi amazina kugira ngo nusange izina ryawe ririmo uyu munsi turitahane hamagara amaraso ya Yesu hamagara bagusengera wegera abungere bawe ubaturire bagusengere kugeza ubwo mwe muyera guturamo n'amazina yawe barufise yabajya gihenomu agafutwa mu izina rya Yesu bice 21 8 byashure Yohana bice 21 8 umva amazina y'abazajya muri icyo kiyaka cyakumuriro ariko abanyabwoba abarundi bavuga ngo ariko ibijora ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi ayo ni amazina n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ari wo rupfu rwa kabiri Yesu dutabare niba tuvuga ubutumwa duru rupfu rwa kabiri nirwo tudashaka urupfu rwa kabiri nirwo dukwiye gutinya abagororotse ntabwo dutinya urupfu rw'umubiri umwami wacu yarihinduye irembo ritujyana mu ijuru dutinya urupfu rwa kabiri rwo gutabwa mu kiyaga cya kumuriro kw'iteka ryose abazajyaho rero bakiri mu mubiri batura basengera nawe wumva ubutumwa uzumfasha dusengera abantu batarakizwa bajya muri iki kiyaga cya kumuriro bakizwe bakiri mu mubiri nunaniranye basi azakizwa urupfu rwa mugose muri ya migwi itatu y'abapfira muri Kristo Yesu twize Yesu ashimwe ubu rero twamaze kubona abanyabyaha bose bageze mu kiyaga cya kumuriro na Satani n'ubwami bw'abademoni buri mu kirere no ku isi n'ikuzimu tuzabwiga ariko mumenye ngo muri iki cyigisho twize ingene bazafatwa mu kirere bata mu kiyaga cya kumuriro n'abademoni bo ku isi n'abazapanwa ikuzimu na Satani n'abademoni be mu kiyaga cya kumuriro n'abanyabyaha bazapanwa ikuzimu baciye mu rupfu n'abazahindurwa ku isi mu kiyaga cya kumuriro icyo cyigisho tukivuyeho tugeze ku cyigisho rero ijuru rishya n'isi nshya n'abazobibamo turihangana twihute kabisa ijuru rishya n'isi nshya n'abazotura muri iryo juru rishya n'isi nshya ni bande abanyavyaha tubavuyeho turabaretse tubavuyeho ijuru rishya n'isi nshya ntibyabaho iri juru ryahumanjwe n'abadayimoni n'iyisi bikiriho bizagenda gute rero dusange ijambo ry'Imana Petero wa kabiri riko rwa kabiri rwa Petero bice bitatu
urwandiko rwa kabiri rwa Petri bice bitatu tumenye ijuru rishya n'isi nshya kugira ngo bibeho iri juru riri hejuru yacu n'isi bizaba byagenze gute tega amatwi hano ukomeza amaso kure kara y'umuco wera TV Yesu yampaye kugira ngo ubutumwa mbucisheho kandi Yesu abahezagira ababukurikira n'abazabukurikira kandi Yesu ahezagire umukuru umuco wera TV Yesu amuhezagire kabisa n'abamundangiye Yesu abahezagire kandi ubutumwa rwose ntibuzagenda ubusa ko benshi bampamagara bambwira ko bafashijwe abandi bambwira ngo mbasengere Yesu aduhezagirane umva umurongo wa 10 Petero wa kabiri urwandiko rwa kabiri Petero yanditse bice bitatu yandikiye twese bice bitatu umurongo w'icumgeza 13 Petero avuga ngo ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura ubwo ijuru rizakurwaho hakaba n'umuriri ukomeye mu kirundi ngo no kwasanya hakaba umuriri ukomeye maze ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikayengeshwa no gushya cyane isi n'imirimo iyirimo bigashirira gushirira mwese murabyumva kulungula kulunguzwa 11 nuko ubwo ibyo byose bizayenga bityo yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu 12 twebwe abatebutsa twebwe abategereza tugatebutsa umunsi w'Imana uzatuma ijuru rigurumana rikayenga kandi ibyishingiro ibyo byose biremeshwa bikashongeshwa no gushya cyane 13 kandi nguko yasezeranije dutegereje ijuru rishya n'isi nshya ibyo gukiranuka bizabamo amina abatukurikira mwese mbifurije isi nshya n'ijuru rishya tugiye kuyiga tuzayizemo tuyizi nubwo mbivuga mu ntege za kimuntu ariko igihe tuzaba dufise ubushobozi bw'ubumana nibwo tuzumva uburemere bwabyo tunabibona nabo ubutumwa nibwo tuzabutahura neza Yesu ashimwe ubwo rero Imana ija kwereka Petero ikizakurikira ubucamanza atamuntu akiri muri iyi si ari abapagani bageze iwabo abagororotsi twageze iwacu mu majuru y'amajuru mbingu za mambingu haleluya Imana ereka Petero agiye kubona ngo abone Imana ihemera mu mazuru y'Imana ngo havamwe umuriro ngo uturiririre ijuru ngo ni bitumye ijuru ribaho mambo ya asili kwa lugha ya Kiswahili mambo ya asili ni ibitumye ijuru ririho bya kera biriho ubwo ni ukuvuga iki kirere irizuba ukwezi inyenyeri bicumuyaga imvura byose Petero abona biturirwa no kwasana gukomeye byose birashongeshwa no gushya cyane ngo abone umuburi uramanutse umanukira yisura yihekenya urayihekenya ngo byose byakozwe n'amaboko y'abana b'abantu indege imiduga amafaranga ibipangu byose n'imisozi irashya n'ibiyaga byose n'inzuzi byose birakongoka ku buryo utakongera kubona n'ivuzi ryabyo Petero abibonye araboroga ati bene data mbonye barambonye ishano murabona ibintu ingene ijuru rizashya n'isi gashya murabona dukwiriye ko abantu bameze gute bene data yo birandengeye sinzi uko bizamera ariko tukwiye kuba abantu bubaha Imana tugororoka tukiranuka mu ngeso zacu nta kibi Imana tubonaho turebe ko yazaduhungisha uyu muriro ndabona ari ibintu biteye ubwoba ariga iby'ijuru byose biteye ubwoba ariko hano ku isi ntitubivuga uko biri nababwiye uko bampa ubutumwa bubiri mu ijuru bukomeye buremere ariko najya kuvuga ndi muri iki gitaka cy'icyondo kumva nta mbaraga bifise kumva ntibyumvikana ariko iby'ijuru byose babiteye ubwoba Petero ari kuboroga Imana imuzanira agafilime ti Petero reka kurira cyane ti dore ijuru rishya n'isi nshya mbikiye abagororotsi banjye haleluya ntabwo abagororotsi banjye bazahira muri iyo si ntabwo nabikora haleluya Petero amaze guhumurizwa ko hari ijuru rishya n'isi nshya no warabivuga ati yo ijuru rishya n'isi nshya birahari birindiriye abagororotsi sema amina kubwa amina Imana iragenda risanga Yohana ku kirwa cy'Ipatimo rero tujya guheraheza ku kirwa cy'Ipatimo ibice 21 byashyiriwe Yohana
bana banya kubaho bene data Yesu ashimwe cyane bice 21 byo byashirwe Yohana murongo wa mbere kugeza ku murongo w'indwi ntabwo tubivugaho byinshi no kubisoma gusa mukamenya abantu bakamenya buriya buzima buturindiriye kuko ikigisho cy'igitabo cyitwa kumenya iherezo ryacu n'iki kigisho cyitwa ubucyamanza ku banyabyaha na satani n'abadayimoni ni iherezo ry'isi n'ijuru no kuremwa kugirurisha n'insisha ubwo iherezo ry'ijuru n'isi twabigezeho kuremwa kugirurisha n'insisha nibyo dushaka rero sema mina kubwa aha rero mu bice 20 kimwe by'ibyashuro Yohana titere iravuga ngo ibyijuru rishya n'insisha murongo wa mbere bice 22:1 murongo wa mbere kugeza ku murongo w'indwi Yohana aravuga ati mbona ijuru rishya n'insisha kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho amina Yohana ntiyabonye igihe byakuriweho yabonye gusa byavuyeho Petero ni wabonye uko ingene bizovaho ariko Yohana abona byavuyeho murongo wa kabiri mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we haleluya murongo wa gatatu numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo haleluya mu kirundi ngizogerera muri bo nubwo ngizaba tuzaba turi kumwe nayo noneho atari kuyishakisha oya tuzaba turi kumwe nayo amina amina murongo wa kane ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko bya mbere bishize haleluya murongo wa gatanu reka twumve yicaye ku ntebe nayivuga murongo wa gatanu Yohana aravuga ngo yicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya kandi iti andika kuko ayo magambo arayo kwizerwa nayo kuri haleluya murongo wa gatandatu kandi iti birarangiye ninje alfa na omega itangiriro niherezo ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa kwisoko ya mazi y'ubugingo indwi unesha azaragwa byose nanje nzaba imana ye nawe azaba umwana wanje amina twakireza ijambo ry'imana dusoza kuri aya magambo rero twavuze ingene Petero yabonye ijuru rishya n'isi gashya bigakongoka ari mwaboroga arabwirwa ati dore ijuru rishya n'isi nshya abera banje bazaba mu mbiki yabera ariko ntiyamenye uko bizaza ntiyabonye uko bizaza imana ijya kubyereka Yohana rero ati wowe ni mumbwemu cyane Yohana ari mumbwemu kugirwa kipatimu Imana iramwereka abona ijuru ryavuyeho n'isi yavuyeho we ndiyamenye igihe byaviriyeho yabonye gusa byavuyeho ariko noneho ngo agiye kubona abona umurwa wera Yerusalemu mana kuva mu ijuru ku mana ijuru rishya n'insisha ngo Yohana birebye biramucanga we ngo atangira kwandika agira ngo yifaza gukintu cyiza kiba mu isi kiryoshye kifise icyubahiro kinaryoshye kinakunzwe gutya niki Yohana arasha akishaza gutora umugeni umugeni bamaze kwambika za gatimba ya manusungi bambika umugeni wese bamupfukapfutse ari mu cyumba cya se na nyina noneho ubwo bamusohoramo hari abafashe bya rusungi hirya no hino bamushyize hagati umukwe ari hanze iwabo w'umugeni aje kumutora ngo bajye kuri eglise imidugira hari abakameraman bageze ku muryango bafirima umugeni haleluya icyo gihe ndakubwira ngo uwo mugeni na se umubyarara inya yapfa mu nzira kegerayo aregera ati mbiswa da amureba bamufuka avutse
aho nasi umubyara yegera nyina umubyara yegera bamurebera ngiri bisaza bye byahoraga bigakubita ngo bagakobwa we katumva byose byegera bikaje birebera mushiki wabo ngiriya nuvuga ngo umugeni nta kigereranywa n'umugeni kumugeni wageranya itorero haleluya shengero rya Kristo twatashye mu ijuru bakobwa mwese munyumva nangwe babyeyi dusenga Imana ihabana bacu bukwe kuko nibwo bugereranya ishengero gutaha nta kiza rero nk'umugeni kumwambika marusunge nta kiza nk'ubukwe nubwo satana buhiga tujye dusengera abana bacu amakwe yabakomere n'abatarayagira bazayagire mu izina rya Yesu n'abakobwa badukurikira ku Mucyo Wera TV n'abasore badukurikira ku Mucyo Wera TV musenga Imana cyane natwe turabasengera muzakora ubukwe haleluya bushushanya twatashye mu ijuru ry'amahoro Yesu ashimwe cyane Yohana agira ngo yandike ko ari umugeni urimbishirizwa umugabo we ijwi riva ku ntebe y'Imana ati Yohana reka mbigufashemo wose umugeni ni Imana ubwayo na Kristo nabo mu ijuru bari kumwe na ba bantu b'Imana babaga ku isi ari abagore ari abagabo bambaye iki cyondo k'igitaka cy'umugore n'ubugabo gipfa gisaza kigeragezwa kirwara bafunga kigafungwa bajyana mu bitaro kikarwara bapfa bakazingazinga ariko bavuye mu mubiri bakijijwe bataha ijuru none bururukanye n'Imana yawe haleluya kwifurije ko tuzurukana n'Imana yacu muri Yerusalemu nshya ngo none ngo Imana izabana nabo mu kiruni ngo izogerera muri bo nuko ngo izabiri hagati yacu muri twe amina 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 Imana idufashe ibintu bizabe rwose ndazi ko abo twabiganiriye tuzaba tubonana amaso ku maso basanga biruta ibyo navugaga bavuge ati nubwo utabishikiraga ariko watungaga gatoki haleluya bizaba ari ibintu bikomeye by'icyubahiro kitavugwa twamba ubumana tutagipfa tutagikangwa tutagitinya n'ibyiza ubibyiza birakanga umuntu uvuye naha ukagera ngo muri kapitali ziriya z'abazungu harije wareba ugahumirwa ukibura rwose ntiwongere no kubona kandi ukanuye kubera iki birakurenza ubwonko ubwo nari kubabwira intahe yambayeho hariya muri hotel metropole n'abagiye kuba umuzamu ndi umuzamu ndinda hanze ubwo rero narindaga urugo rwa shefu none umugore we aza kumpa kana ke bampana n'amacupa abiri ya nebare ya simba ngo ngurane mwa macupa ne ya byeri noneho ubwo nazaga ngenda nkagarukira mu biro bya data bujya kumbi ndani harahandi hateye igomwe hateye ukundi ubwo rero twaragiye turi kumwe mwihangane nkavuge Yesu ashimwe twaragiye rero turi kumwe n'umukobwa nyina nagiye gukura mu biro bya data buja bavuga giringara nuko mujye imbere atujye imbere watujyane aho tuvungishiriza za nzoga baduha amapirimusi ubwo turaje rero tugera ahantu dusanga amakureri yaho amwe ari umutuku natwe tukamutuku umweru tukaba umweru icyatsi ariko bivanga bihitana binyurananganamo tuza kugeraho nakandagira ku makaro nkumva urukweto nambaye rwa plastiki ndiri gufata hasi nagira ngo nkandagire nkumva ndigufata numva nitura hasi ndebye mbona hejuru turiyo ku bibambazi hose turiyo hasi turiyo kugeza ubwo nzubara nyoberwa ahari abantu pire n'ahari ibicucu byabo mu isi niko bimeze ngera ubwo nyoberwa ntibuse ndaza guhukura ikibambanzi ngira ngo ndi gukurikira abo turi kumwe ntamenya urujya aho ruri niyo tuvuye niyo tujya numva ijwi rivugiza iryo nduru muri njye numva niryo sengesho rikuru riruta amasengesho yose nari gusaba Imana numva mvuga iji nduru muri njye ngo Mana undinde singwa ahantu sengesho rikomeye cyane numva nta kindi nasaba Imana kiruta icyo kuko nashyiraga amaguru hasi nkumva ntari gufata mfata ukuboko ngushyira hejuru ya kakana cupa rimwe ndishyira mu kwaha rindi ndifata mu kuboko n'ukundi kwa ngo nari nyafisi kuri nanjye ngiye narifora ngo ndumuzayirwa ngo umenyereye umugi kumbi hari aho ntaragera mfata kakana wa mukobwa arahinduka aramaza ubangi nabwira ni na bangi te ubwo yamwe tugize ubwoba nabwira ni ntabwo wangize kwa guhagara kwa kigabo ariko natakaye kabisa ubwo twaje kugera ahantu sinamenye igihe twahagereye none gusa twageze ahantu tubona abantu hariya abari kunywa inzoga bo batavuze induru nk'abadusize hanze ku makabari yo hanze baseka
bese bakase kukumva ngaho umuntu nta kabaza akigira mwisi eh bari guseka ndavuga mu mabiveti yo hanze ahindani dusanga abahari bose baratuje neza ushaka kuvuga nundi agasa nuhenge ku musa yagurika ariko ku buryo utakumva icavuze abasirimu barenza abasirimu nuko numva muri nje ijwi rivugiriza mu bitugu byanje mu mutwe ngo yo ngo burya mwisi nawo haba mwijuruwe kuko twari twarize ko amahoro nk'iyayo n'ibyiza nk'ibyo biba mwijuru gusa mvuze ndi burya mwisi nawo haba mwijuruwe ubwo wa mukoga wari kubaza ibya nzoga bamubwiye ati nzoga primus zashize niza abantu bakunze bose ariko ndebye hirya mbona handi mbona umwe afasha umugore barahaguruka mugabo n'umugore mbona bagiye hirya handi ameze nk'ahari agasituro ariko amaso atari kubifata neza mbona hari abandi bari guceza tumenyere ko abanzirwa baceza bitemagura bivunagura bo bari guceza buhorobu ya bamukobwa aragaruka ati primus zate primus ntazi hari ubugarakata nanje nkata na wa mwana kuko sindi kumenya iyo turi kujya mbona tugeza hamabiro ari aho nanje nongera gukanura nkabona ubwenge bubara bugaruka yesa dutabare ubu rero yonde by'ibyijuru nkumva iby'ijuru nkabona umurwa wera Yerusalemu kuzabube ufite amabengeza numva mvuga nti mana umfashe nzajyeyo niba kwisi haraho wagera hakagutera ubwoba mana uzampe kugera hariya kandi tuzaba twamba ubumana noneho byose ubyakira byose ubyumva byose ubyize yesa ashimwe cyane Yohana rero ijwi riramubwira ati imana izagerera muri bo nta rupfu kandi nta ndwara nta kuboroga nta kobara nzara ndagereza ndabitaro ngo kuko byakera byose birangiye haleluya mbifurije ko tuzaba muri uyu murwa wera byakera bishize haleluya n'imiryango yacu n'abarundi twese n'abakongomani n'abanyarwanda n'abanyafrika n'abatuye isi bose ndabasabira ngo tuzabe muri uyu murwa kuko gihenomu nihabi cyane nubwo abo warabaye mareshare mwisi ukagera kiyaga cyako umuntu umwe gusa ntumenya ko hari ibyo wariye kwisi oya nahi kuzimu magogo ari kuzimu uvuye mu mubiri ukagera kuzimu umuntu ntumenya ko hari ibyo wariye kwisi kubera ibyo kwisi tubirye tibituvane ku mwami wacu birye byisi tubitegeke ntibidutegeke mu izina rya Yesu basi ubwo ijwi rimaze kubibwira Yohana abona Imana ubwo iri kumwe natwe abona nayiravuze haleluya yumva Imana iravuze ngo ubu rero Yohana ibi bintu byose ubyandike kuko nibyo kwizerwa kandi nibyukuri haleluya nifuza ko tumenya ibi bintu ko ari byo kwizerwa kandi byukuri Imana iravuga ati kandi sibyo gusa ubu byose bihinduye bishya bya kera bunamaze kubikuraho ikindi tindi alfa na omega itanguriro n'iherezo haleluya mwemu yarakambishuri yako ngako ko twasomaga ko ari itangiriro n'iherezo tukagira ngo niyo sobanuro ya alfa na omega kumbe alfa gusa iba iri mu ijambo rinini imvugo nini imana izabivuze ngo ni nje mana yari yaremye rya juru na rya si n'aba bantu babamo na bya bikoko n'ibiyaga n'inzuzi mbaremera ibigo n'ibiharage n'imyumbati n'inyama na mikeke byose n'indagara ngo murye none mbaremera ijuru riri mu izuba riri mu ijoro n'umurango kugira ngo muruhuke muti mudapfa n'imirimo ariko byose mbikuyeho nicyo arufi vuga ibyo Imana yari yararemye byose n'abantu n'ibintu byose bivuyeho nicyo arufi vuga omega rivuga ngo Imana izavuze ati noneho ni nje mana ndemye ijuru rishya n'isi nshya ntegerezwa kubanamo n'abana banje bari bararuhiye mu isi ariko ntibava kuri Kristo haleluya mbifurije kutava kuri Kristo mbifuje kuruha byo mu ruha byose bibarusha mu ruhe ariko ntibumve ku mwami wacu Imana izaduhanagura amarira tugeze mu ijuru yongere duhanagura amarira twururukanye hano muri Yerusalemu nshya Imana irabana iravuga ati nuko bw'ibyo rero ushaka ibi bintu byose ngo nawe azabibemo muhaye amazi y'ubugingo ku bundu haleluya amazi y'ubugingo n'aya majambo y'Imana ubaye amajambo y'Imana turi kuyabaha ku bundu ntagurwa kereka babavugishwa twavuze ingene baca abantu amafaranga ingene barya abantu amahera ariko aya majambo turi kuyavuga ku bundu Yesu ashimwe cyane aya ni amazi y'ubugingo rero amajambo niyo atanga ubugingo turi kuyabaha ku bundu
umugira amahirwe muyacakire muyakomeze ugize uryo ukavuga ati uriya mugabo mucyohera TV kamutumutere tugumwa kamiliyoni kamarundi cyangwa kamadorari uzaba wiyandikishirije mwijuru ariko ubutumwa twabubahaye kubuntu ugize utyambwema kazabwire turiya mutama muhaga sandorari muhedesa mwe oya oya uzaba wiyandikishirije kumana ariko ibitwa bitanze kubuntu mu izina rya Yesu twakira amazi y'ubugingo kubuntu Imana iheraheza ivuga ku murongo w'indwi tumva rero bana banje ndazi ko mwarushye ndazi ko muri hagati y'ibidayimoni ibiri mu kirere n'ibiri ku isi n'ibiri kuzimu tuzabyiga neza nabyo tubinonosere bana b'Imana tumenye ibintu byo mu mpemwe ibi nibyo twita matendo ya Mungu na binadamu katika ulimwengu wa kiroho ibyo Imana ikorana n'abantu mu isi ya mpemwe nibitaboneka ariko tuzabona tumaze kwambura iki cyondo ariko mpemwe arabihishura mpemwe arabihishura nimuje mugira ngo mpemwe akazi ke n'ukuvuga mu ndimi ngo no guhanura no kurondora ibi imitima oya mpemwe ai atwereka ibiri imbere narabibabwiye muri Yohana bice 16 murongo wa 13 Yesu avuga ngo mpemwe yera ndi kubasezeranye niyaza azabarongora mukuri kose ntazemera mubeshera kuri telefone ntazemera muvuga ibitari byo azabarongora mukuri kose ngo kandi azajya afata ibyo navuze bibongera bibibutse ngo afate nibindi bishasha kwa papa abibabwire ngo nibigira bibe mu giswahili ngo na mambo yajayo atawapasha habari zake azababwira nabiri abigira bibe dore ngibi mpemwe yaraduhishuriye Yesu ashimwe bana b'Imana munezerwe cyane mpemwe yara arabiduhishuriye Imana iravuga ati bana banje nziko muri mu magorwa mwari muzi ko amagorwa tuzayishyurwa muri muzi ko amadena tuzengereza tukara tudasinziriye ariko ndituve ku mwami wacu mwari muzi inzara mwari muzi kubura ibyo wifuza ku isi ukabura inzu ukabura umugore ukabura umugabo ukabura kaburi muduga mbese ukaburi by'abandi babona ariko ukaguma kuri Kristo uvuga ati mwana nabibona ntabibona ndi umukristo kugeza gupfa haleluya icyo Imana zakiguhembera bitsibo byinshi cyane cyo kwihangana Imana izanaduhanagura amarira ibyo rero uburyo hari abantu batinye ibigeragezo ibyo bigeragezo nibyo bizatuma duhabwa ibitsibo n'amanyenyeri ko twabineshaje haleluya Imana iravuga ati bana banje uzanesha ibi byose bidayimoni biri mu kirere no ku isi ni kuzimu by'ibigatanya bya cyakisato cy'amahera uzabinesha nibyo bya Antikristo byose nibyo by'umuvugishwa bw'ibinyoma ukagendana na mpemu Imana iravuze ngo nzaba Imana ye uzanesha na wazaba umwana wanjye haleluya tuduze ibiganza duha Imana icyubahiro amina Imana iravuze tuzanesha ibyo bidayimoni biri mu kirere no ku isi ni kuzimu bituvuyanga bigonganisha umugabo n'umugore bigonganisha umwana n'ababyeyi ibyo ngibyo by'icyo gisato byo bya Antikristo byatugoye uzabinesha wese nzaba Imana haleluya ni Imana ibivuga no wazaba umwana wanjye Yesu ashimwe rero turangirize haturarangi turashoje mbabwire gusa ijambo rimwe hano mu byashyuriye Yohana ibice 22 kugira ngo tube tugeze mu bice byose hari byo twasimbutse uko icyo gikoko kizakora ishengero rimaze gutaha uko kizikisha abanze kugipfukamira n'abanze kwemera icyapa cy'icyo gikoko aya ma coronavirus bibari kudutera nubwo usibye ko nje Imana indinde yampisha ahantu batabitera abantu ku ngufu ariko hari n'abandi bari kubiterwa ku ngufu bakabya nga bakemera bakamburwa akazi bakemera bakakomanyirizwa ariko twihangane umwami wacu azatugororera ndi barageraho gutwica ariko bari kwirukana abantu ku kazi biragashoboka ariko turasenga Imana ngo Imana ikureho ibyo bicafu dusoroze iri jambo rivuga ibi bintu byose biri mu byashyura Yohana abantu benshi basomye byashyura Yohana ntibabyumve ntibanabitahure cyane muri teoloji ntibanakibishaka kubyumva ibice 22 nicyo gice cya nyuma cy'ibyashyura Yohana umurongo wa 10 kugeza 12 Yohana aravuga ngo kandi arambwira uwo ni Yesu kandi arambwira ati amagambo y'ubu buhanuzi bw'iki gitabo ntuyazigame ngo yagire ubwiro kuko igihe kiri bugufi 11 ukiranirwa agumye akiranirwe uwanduye mu mutima agumye yandure kasubiremo murongo wa 11 ukiranirwa uwo ni umunyabyaha agumye akiranirwe uwanduye mu mutima agumye yandure
umukiranutsi agumye akiranuke uwera agumye yezwe umva inyishu gituma murongo wa 12 ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano arizo mpera mu kirundi kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiri byo yakoze tuvuge ngo amina aho neho Yesu avuga ku murongo wa 13 nguko ninje wa mbere ne wa nyuma bwo mwa cyo twacyuvise aha rero Yesu yarakomatanyije ibyo yabwiye Yohana ku kirwa kipatimwe nubwo hari bice 22 harimo amajambo birakomeye tugomba kuzirikana twebwe abashaka kujya mu ijuru ijambo rya mbere ni mu gice 7 umurongo ibyashuriwe hano igice 7 umurongo w'9 kugeza nushaka urangiza imirongo yose ni mirongo 17 ariko ku murongo w'9 kugeza 14 aho Yohana yeretswe abavuye ku isi yose mu moko yose mu ndimi zose mu mahanga yose bageze imbere y'Imana bahimbaza Imana n'umwana w'intama umukuru w'umujyira mbwira ngo abani bandi kandi bavuye heko nakubiye biri 144 by'Abisirayeli aho bavuye ababo nabo bavuye he kandi ni bande Yohana aramubwira ati nyakubahwa mwami wanje sinabatahura niwe wabimenya umukuru ambwira ngo abana bavuye muri wa mubabaro mwishi wa mwisi ngo ariko bamesha ibishura byabo ngo bamesuye imvune zabo bamesha amakanzu yabo bayegesha amaraso ya Kristo umuvuga ngo bejejwe beje bi bahoraga biyeza mu maraso ya Kristo niyo mpamvu bari imbere y'Imana kandi bazayikorera iteka ryose haleluya iki nicyo kintu kikomeye cya mbere Yohana yerezwe iki kigira kabiri ni cyakindi twasomye mu byashyura Yohana bice 20 murongo wa 10 kumanuka bwa bucyamanza abanyavya batabwa mu cyaga cyakumurira abanyavya habose na satana n'abademoni bivuge ngo byashuwe nuko birimo byinshi byo kwitaza twakwitaza ariko tutegereza kumenya ibibindi ko harimo ibintu bibiri ishengero twatashye mu ijuru abanyavya byageze mu gihe mu cyaga cyakumurira Yesu roho hano yaravuze ati bya binina kweretse ko abagororotse twageze mu ijuru ubyandike bigere kwa bakimanuka bigere no kwa baseleste bigere n'ahandi no ku mucyo bera TV nibyo nakweretse abanyabyaha nabo batabwa mu kiyaga cya kumuriro abatanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama babanyabyaha nabyo bivuge bigere ku bantu bazabimenya nibamara kubimenya bakamenya ko umuntu wese ari hagati ya Gehenomu n'ijuru ijuru ramurindirira turindiriye Gehenomu araturindiriye nibamara kubimenya harimo abazemera kwezwa bave mu byaha abo bazabandanye bezwe bakiranuke bandanye bagororoke abo ngabo bamaze kumenya Gehenomu banga ibyaha n'igisanica hari n'abandi bazavuga ati rakasha isira ryojeja biriya bigore byambaye ibice by'amajipo sinabireka biriya byasize umunwa n'inzara nyine byose burya n'iby'ubumaraya sinabireka mfise amahera yanjye sha sinareka kwiba sinareka gusamba sinareka ibi sinareka ibi byose kujya kwica abantu gutera abantu amagerenade mu isoko banyihera amamiliyoni sinabireka ngo nibahitamo gukora ibyaha babandanye babikora ariko bamaze kumenya ko abanyabyaha bazajya Gehenomu niyo mpamvu ubutumwa buriho tugomba kubwira abantu ni ukubwira abantu ngo bamwe mu muriro abandi ni mu ijuru biterwa n'ukuntu uwakiriye jambo urupfu umwansi n'intumwa y'Imana mureke turangize mbashimira abakurikira umucyo wera TV nshimira Celeste Chamani w'umucyo wera TV nshimira abadukurikira n'abazadukurikira sawa ngo byo mutumvise nimugatinye muje mubishyira kuri commandere mubibaze Mucyo Wera TV azajya mpamagara nze tubyishure n'abandi mwumvise nomero zanje 69 505 664 69 5664 ubwo bashyiraho kode z'Uburundi mukamba magara cyangwa mukambaza ibintu tukabandanya kubyigaho kadusenge turabanza tusenge mu buryo bubiri turasengera kwezwa aya majambo kugira ngo atume twifuza kwezwa kandi amaroshi Yesu atweze namara kutweza mwe mwera duturemo adukoresha iby'ubuhiza tuyobore kuri iyi si iby'isi nitubiraba twige mu iby'ijuru haleluya mana mu izina rya Yesu rifite ubutware turagushimiye aka kanya twamaze imbere yawe mana ndagushimiye Mucyo Wera TV niho nabonye nacisha ubutumwa iyi myaka yose maze imyaka mvuga ubutumwa kuva muri 73
mfise imyaka 17 mvuga ubutumwa nari ntarabonaho navuga ubutumwa mu buryo burambuye nabo bakaburungikira abantu kubw'ibyo hezagira Celeste hezagira umuryango we hezagira umuco wera TV hezagira abawumva mu izina rya Yesu kandi dusaba kwezwa n'amaraso ya Kristo kugira ngo ijoro n'umurango amaraso Yesu bari gududubiza muri twe yeza amaso yacu nituraba iby'isi twige mu iby'ijuru twifuze iby'ijuru nitwumva makuru y'isi twumve twifuze kumva makuru y'ijuru kandi mwemu yara arayatubwira kabisa tugakomera nituvuga ku by'isi ntitubitebemo ahubwo tuhite tugaruka tuvuge n'iby'ijuru k'iby'isi nabyo twabivuga kuko tubirimo dushakamo ibyo dufungura imyambaro twambara twubakamo amazu tugura imiduga tusomesha abana iby'isi turabivuga ariko ntibibibyaha ntituvuga iby'abanyabyaha tuvuga ibyadufasha ibyo twemerewe n'Imana ko tugomba gukora tukiyuhiyasho kugira ngo tubone ibyo dushaka mwama amaraso yawe ahora tweza bazumva umucyo wa TV twese dufatanye urunana paka mbinguni tuzagere ubwami bw'Imana urakoze Mana urakoze urewa tugiye gusenga isengesho rya kabiri dusengera imitwaro yacu Mana mbanje gusengera uriya musore wacu Alegisi Hagenimana yaduhaye icyifuzo gikomeye cyo gukomera mu gakiza mukomeze mu izina rya Yesu mukomeze mu izina rya Yesu turasengera mushiki wacu angana n'abakobwa banje Marceline hari yari Australia nawe turamudubika amaraso ya Kristo nawe afise ibibazo ashaka gutabarwa n'ijuru kuko nta mwana w'umuntu yamutabara n'abandi bose bafise ibyifuzo batubwiye ngo tubasengere turabasengeye mu izina rya Yesu ndawundi wa mutabara ijuru ritabare ijuru ritabare ijuru ritabare amaroso Yesu abagote amaroso Yesu ababundikira amaroso Yesu abagote ibidayimoni bibafashe byose bihunge ibidayimoni byose biturirwe byose bizigire mu izina rya Yesu bakira ubushobozi bwo kunesha Satani n'ibye byose bahagarara ku Imana ishaka haleluya bahagarara ari abakunesha aba Imana yavuze ngo unesha nzamuha kuba umwana wanje nanje mbi umubyeyi wiwe ndifuza ko abo bose Imana iba papa wabo nabo bakababyeyi abana b'Imana abafise ibibazo twese turabifise mukozo wa Celestin afise ibye bibazo nanjye nabifise imiryango yacu abarundi twese abanyarwanda twese abakongomani twese abanyafrika twese batuye isi umuntu wambaye umubiri wese afise ibibazo byose tubishyize mu maboko ya Kristo ni wawe ashobora byose kuko ni wavuze ngo ibirushye n'ibiture ibituruhije n'ibituremeretswe tubimuzanira turabimuzaniye abari wabirwana nabyo ni wowe washobora kubinesha twe nitwa tabishobora cyo tuzajya dukora no gushima Imana no gutanga ituro ryishimwe Imana mu gihe itwamamuyeho ibibazo twari dufise bituzengereje bidutesheje mwami Imana tuzatanga ituro ryishimwe tugushima aho turi hose urakoze hezagira abana bawe hezagira abana bawe hezagira abana bawe hezagira abana bawe tubisabye tubishimira twizeye kubikora kwishi cyubahiro mwana mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu niko tubisabye amina amina.